Reka twizere ko mumeze neza cyane. Nk'ibisanzwe twagarutse mu mwanya wacu w'amakuru aba agezweho mu ruganda rw'imyidagaduro cyangwa se showbiz. Umunsi ku munsi tubaha update mu makuru y'abastar, mu makuru y'imyidagaduro hirya no hino. So update ihari rero imeze gute? Umuhanzi akaba n'umwanditsi w'indirimbo Rukundo Christian wamamaye ku izina rya Chris Eazy ategerejwe mu mujyi wa Kampala mu gihugu cya Uganda, aho agiye gutaramira mu rwego rwo gufasha abahatuye mu kwizihiza umunsi uzwi nka Saint Valentin. Wow! So azahataramira tariki ya 14 Gashyantare 2025, ndetse azahahurira ku rubyiniriro n'abandi bahanzi n'abashyushyarugamba bo muri kiriya gihugu cya Uganda. Yaherukaga mu mujyi wa Kampala ubwo yahataramiraga tariki ya 1 Ugushyingo 2024, aririmbira Nomada Bar and Grill, ari naho azataramira kuri iyi nshuro ya kabiri. So ubwo mu Gushyingo 2024 Chris Eazy yataramiraga muri Uganda, hari hashize imyaka 9, hari hashize ubundi imyaka 9 atahagera, kuko yaherukaga muri Uganda 2015 yiga amashuri abanza. So icyo gihe yari yarabwiye ikinyamakuru Inyarwanda ati: "Naherukaga muri Uganda 2015 kuko ni naho nasoreje amashuri yanjye abanza." So bivuze ko imyaka 9 yari ishize. Navuga ko rero ari urugendo rudasanzwe kuri njye, kuko aho nigiye ni naho ngiye gutaramira abakunzi banjye. Wow! Chris Eazy yamamaye mu bihangano binyuranye, ndetse aherutse gushyira hanze indirimbo yise Sekoma, Semborera n'izindi zakunzwe cyane muri aya mezi make atambutse. So agiye rero gutaramira muri Uganda mu gihe mu busanzwe uyu munsi wa Saint Valentin, uzwi kandi nka Valentine Day, wizihizwa ku itariki nyine 14 Gashyantare buri mwaka. Uyu munsi ugamije kugaragaza urukundo n'ishimwe hagati y'abakundana, inshuti cyangwa abavandimwe. Uko wizihizwa biratandukanye bitewe n'umuco w'ahantu, so umuco karande ndetse n'ibikorwa byihariye bya buri muntu cyangwa igihugu. Ni umunsi urangwa n'ibikorwa birimo nko gutanga impano, aho abantu bahana impano zigaragaza urukundo n'ishimwe. Ibikunze gutangwa ni indabo, by'umwihariko z'iroza cyangwa se zitukura, shokora, amakarita y'urukundo, imyenda cyangwa impano zihariye. Hari kandi gufata ifunguro ryihariye, abakundana bajya gusangira mu mahoteli cyangwa muri za resitora zitandukanye, bakishimira ifunguro ryiza riherekejwe n'umunezero w'urukundo. Guys, izo ni update zari zigezweho kano kanya. Tuba twavuze ati tugomba kubagezaho buri kanya, buri saha, buri munota update zigezweho mu ruganda rw'imyidagaduro. Turabashimiye rero, nawe mu zindi nkuru ziri buze gukurikiraho. Ciao ciao.